Izi ndaramabuno urayizi? Oya, ubwo se yaba ari indaramabuno cyangwa ni indaramupuri? Eh? Oya, ngo hari utuntu basigaye bashyira mu mipuri ikanunira koko. Oya nyine, none se ubwo urumva nyine atari indaramupuri? Peketa barawu. Ubu ngo nta bintu by'indaramabuno bikibaho, ngo ni indaramupuri. Yego, hari n'ibyatsi basigaye ngo bashyira muri couvreur. Mana we, mana yanjye, ngo hari ibyatsi byitwa ngo mufate. Muri couvreur ngo ni bidakora? Ibyatsi byitwa mufate. Noneho ibyo byatsi byitwa mufate ngo ni utwatsi, ngo hari ukuntu ngo bafite ngo amacouvreur, ngo baragenda ngo bakayaca, ngo bagahita badoderamo ngo ako katsi, ngo noneho ngo iyo wagashashe ngo ukakerekeza ngo ahantu uwo muntu ari buze kuza kuryama, yego, ngumva ngo uba ngo kitwa mufate, ngo nta hantu ajya. Ubwo ni ukuvuga ngo utwo ngo twatsi abishaka dufashe iyo ari muri iyo couvreur. Nabwo kandi iyo utashashe iyo couvreur ntibikunda. Ariko iyo ndaya aba ari ingome. Ngo niyo ageze ahandi biranga, kubera yuko icyo cyatsi kiba cyarafashe. Sha, iyo ndaya iba ari ingome. Uzi indaya ituma iguca Kigali ku yindi indaya mipuri? zarakanuye, ngo hari icyatsi cyitwa mufate. Bashyira mu Iki cyatsi macouvreur. cyitwa mufate bashyira mu macouvreur, Imana ya, kirakenewe. Ni indaya gusa zigishyiramo, nanjye nshobora kuba nagishyiramo nkafata hari umuntu ushaka gufata. Urashaka gufata nde? None se arasenga? Iyo aje kukureba hari iwawe mugiye gutora shahadu? Ntago ajya aza. Rero ngo hari icyatsi cyitwa mufate. Bashyira mu macouvreur. Icyo cyatsi cyitwa mufate rero ngo ego Ubu ngo bagishyira muri couvreur. Ubu bagiye kugihiga. Sinzi aho muri buze Ubu kuza indaya ngo ni zigiye icyatsi cyitwa kugihiga. mufate. Icyatsi cyitwa mufate ngo uragenda ukagishyira muri couvreur ngo Ubwo iyo aje rimwe kugira yongera kubishaka ari uko agarutse. Agarutse niwe wakomeza ashegera. Iyo agiye ahandi biranga. Ngo icyo cyatsi cyitwa mufate ngo akigeramo ngo ahita yumva ngo ubushagarira ngo buzamutse, ngo ubushyuhe bukaza, ngo ikamera ngo nk'agahini gasekura ngo tungurusumu. Ngiki magambo buvuga siko agahini gasekura kanikaraga gutya, man, bagakoza impande zose. Agahini gasekura tungurusumu. Baba bagira gutya. Yego nyine, yego. Dore bagira gutya Nyine na ngo gutya. Nyine wowe wumva ngo nyine ngo ihagarara ipoto. Ihagarara buhini Hari busekura tungurusumu. Ihagarara buhini. Ko yakica umuntu, iyo ni ukuyumva mu muhogo. Cyo.